byatangiye ku mugoroba byatangiye hari ubukwe n'ibyishimo birangirira mu marira umugabo mani iraguha seremani uzwi nka kidikoni n'umugore we Yvonne aho bantegeye batuye mu mudugudu wa Gasake akagari ka Kigogo muri Nyanyenye bakoze ubukwe nyuma y'imyaka 11 bari bamaze babana nk'umugabo n'umugore ariko ingingo yo gutumira abagomba gutaha ubukwe ntibayumvikanaho Seremani yatumiye inshuti ze zitandukanye ariko ntiyamenya ko muri izo nshuti harimo na zimwe umugore we Yvonne atishimiye ibijya gushya bitangiriraho umwiryane utaha mu muryango warubanye mu mahoro nta kiri kibazo bari bafitanye kuko barasezeranye baraza batumira baradutumira turanywa turabatwerera nta kibazo ariko twatunguwe nuko kuri uwo muzi kwa gatatu basanye ku cyumweru twatunguwe nuko kwa gatatu umugore agenda akavuga ngo yatumiye abantu atashakaga Mbega babanzi be. Ku rundi ruhande ariko hari abandi baturanye b'uyu muryango bavuga ko hari umugore Seremani yari yatumiye bivugwa ko yaba yaracaga inyuma umugore we bakaryamana nubwo nta bimenyetso bifatika bihari. Ibyaje kurakaza Yvonne. Tuza gufata amakuru ko hari umudamu ngo yatumiye mu bukwe uwo mudamu atamushaka. Kubenda yakekaga ko amuci inyuma buriye. Kandi n'ubwo ari wa mbere wabaciye inyuma. Nabandi bose hariho nabo bigaragara none hakagucunya mukabona ko nabana n'umugabo wawe Yvonne agikubita amaso uwo yita mukeba we biramubabaza ibyatumye nyuma y'iminsi 3 y'ubukwe bwabo yadukira rwihishwa Seremani amukubitisha kityaye mu mutwe ubukeye abaturanye nibwo bahazindukiye basanganizwa umuvu w'amaraso yari yuzuye kuri matera kidikoni yararyamyeho muri saro twatunguwe nuko mu gitondo twumvishi baduhamagara ngo umuntu arapfuye duhuruye dusanga ntarashira makuka ahubwo umudamu we yatorotse aragenda noneho tubarije amakuru batubwira ko bamubonye hafi ya Yaramba duratangiririza tuvugana n'ubuyobozi bw'akagari ka Yaramba umuntu arafatwa tumushyikiriza inzego zibishinzwe no mu ngo zigira amakimbirane tugira mu mudugudu ntabwo rurwo ntirubamo nta numunsi numwe twigeze tunumva banatongana cyangwa banagwana n'abantu bari babanye neza umve ko bari banasezeranye haciyemo iminsi ibiri twaratunguwe buri wese yumvisha mutemye gusa nese ko yagendaga mu nzira asabana n'abantu nta kibazo aba baturage basanga ibyakozwe n'uyu mugore wo mu Gasake yarabitewe n'umujinya w'umurandura nzuzi watumye hatekereza no kwadukira inshoka ngo akindure uwo babyaranye kuri bo ngo yari kwihangana muri ubu buryo Amerika z'abantu twese nago dukoretse kimwe buriya yarabyumvishe we ko bamuci inyuma agira umujinya cyakoze icyaha yakoze n'ukwihorera ariko umujinya guraza abantu twese nago dutekereza kimwe nuko yihaniye akihorera kandi ibyo bintu barabitubuje muri leta y'u Rwanda Thomas Habana bakize umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kigogo ahabarizwa uyu mudugudu wa Gasake wabereyemo aya mahano yemeza ibya aya makuru ya kidikoni wakubiswe hinchoka mu mutwe akaboneraho gusaba abaturage bafitanye ibibazo kwirinda amakimbirane ashobora gutuma bihanira bityo akabasaba kujya bagana ubuyobozi bugakemura ibibazo byabo ubutumwa twatanga mu izina ry'ubuyobozi bw'akagari nubwo gukumira amakimbirane kwinda amakimbirane igihe abaye ibibazo bitumvikanwa mu muryango akanyabiyambaza ubuyobozi aho kugira ngo habe kwihanira ndetse tubitangaza no mu nama dukora mu ntego z'abaturage aho buri munsi dutanga message ivuga ko ari ukwinda amakimbirane mu muryango ndetse abantu bose n'abaturage bakabijisho rya mugenzi wabo igihe ari kibazo cy'igututuma mu muryango hagatangwa amakuru ubuyobozi bwakumira kirikare ubundi byo ntago bikwiye ni nabwo butuma dukunda gutanga igihe abaye kutumvikana mu muryango ibyo bibaho abagombye kwiyambaza ubuyobozi cyangwa kwiyambaza abaturanye bakabagira inama kugira ngo umuntu havemo ziramfu mwabonye cyangwa se buriya buryo bwabaye bw'urugomo rukomeye cyane kandi tutifuza ko bwakongera kugaruka mu gihe kidikoni harwariye CHK Yvonne we yatawe muri yombi ashyikirizwa RIB usibye ikibazo cy'isambu bano bombi bigeze kugirana nabwo bikaza kurangira biyunze kidikoni n'umugore we bari basanzwe babanye mu mahoro aya makimbirane y'urudaca akomeje kuvuga mu miryango bamwe bahamya ko biri guterwa no kutizerana aho umwe usanga ahorahoza mugenzi we ku nkeke ngo mu kinyuma nyamara abandi bakavuga ko ubona ko mugenzi we ashobora kuba mu kinyuma ahubwo ari we wabiyogoje kuko ngo utapfa kumenya umuntu ukora ibibi usanzwe utabikora ibisaba inzego z'ubuyobozi gukomeza kwigisha imiryango kubana mu mahoro twumvishi baduhamagara ngo umuntu arapfuye aha ni muri Gasake mu Kigogo mu karere ka Gicumbi nange nditanga ishatse Lionel